Abantu twahaye amafaranga ngo bahinge wa murima ra? Twagiye kubareba se? Tugende pe. Ariko se ubundi wowe ubuzamu aba yagiye hehera? Ntabwo, chéri, ukuntu kubaza muri wowe unandeba, ntabwo ubizi wowe. Eh, chéri, ngo nguki nuko kibasigara kikureba, njye nagiye kiriya gihungu kingeze he koko? Ubundi uwazacyoreza iwabo nyakariro. Ariko ubundi izamu ari hera we? Mvumbutsi wa kintu, mvumbutsi wajya nawe imbwa we. Ku nk'iki gicucu kiba cyagiye koko, kandi wasanga cyasinziriye. Mvumbutsi wa kintu se we, cya kitakara buryo cyagiye he koko? Ubundi uwazakirukana kingeze ahantu pe, kanjye kukireba. Bose arambita noneho pe, igihe yahamagariye neza neza mvumbutse umunsi ndatanya akariro yamaye nka tata isahani yamaye byaba icyo nabiriye. Kanihutira modoka nyihanagure yanyirukana karame. Rebera ya nyana y'imwe ubu yaryaga. Niba nayihembaga amafaranga 400, ngiye guhita nyihemba amafaranga 200, kuko ibiryo yaryaga byo byonyine birengeje umushahara gikorera. Urandebera ra, kiba cyagukubye nta n'akantu k'umuceri kariho. N'umunsi kirambona 200 yonyine niyo ngomba kugihemba cya kinazi. Reba ngo ko kirajijije. Mvumbutsi wa nyana y'imbwa, ubu wari uriye guhera kare. Bose nyihanganire uko. Nyihanganire ibiki? Igihe naguhamagariye wabyumvaga? Umbabare, nakubwe. Ubu se wari uri he? Nakubwe. Akubwe wakubwe nicyo cyakuzanye hano? Icyakukuye iwanyu ntabwo ukizi. Nyirayo, gira vuba vuba iyi modoka nsanga irangiye ahantu ngiye. Action. Bose, mpereza iminota 30 yonyine. Iminota 30 y'iki? Iminota 2 nsanga wayirangiye. Ndaba nyirangije. Zamutwerangije. Ndaba nyirangije. Ababosi ubu ngubu usigaye umeze nk'akanyamasyo, ureba umuntu. Ni ukuvuga ko utagiye kunsuzugura. Ugatangira nawe umusuzuma. Inyana y'imbwa wayirukana, ubundi si byaba ari sawa? Amafaranga 800 wamembaga, ni gute uzi ukiraho umuntu unombokiza bose ni Iyo nyiri ikoti kiba cyambaye uzo wakintu. Ukuri kw'Imana. Iminota 2 nsanga uyirangiye, ndagiye, ngiye guhangana na bariya nabo ndebe. Yonyine ndaba nyirangije. Ibiri. Mvumbutse ndakora n'ubwo wambonye. Papa, bya biryo mbirye? Genda ubiryo abanyana y'imbwa we. Nzagira abana ngira n'abakozi, ibyo nzabishobora. Ahubwo chéri, wajya uvuga neza. Oya na. Harya chéri ni hehe? Ni hariya hirya. Ehe, ngaho tujye hehe? Tugende. Chéri, ubundi bano bantu barimo ra, twakigendeye. Tugenda tujya he? Niyo baba badahari ndaharara. Ako madamu, ubu ni ryari? Ubu ni igihe ki ku buryo umurimo wanjye aka kanya mwami utarawuhinga? Umurimo nabahaye mu kwa 10, tukaba tugeze mu kwa 11. Urumva azakujyaho n'umugabo wawe kibura buryo urura n'umugabo wawe. Mugire vuba vuba mujye guhinga ahantu bande. Ariko ubundi wa kagabo, nubwo bwanwa bwawe budashinga, nta soni? Umugabo wanjye ari mu nzara arwaye, nawe ngo wango niko. Ariko ubundi abakire mwabaye muti? Ibyo birandeba, zakurya wowe. Vuba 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 vuba, wowe n'icyo kigabo cyawe mugisore. Umva, umugabo wanjye ararwaye we. Ubu se reba ukuntu ameze, reba nzikumeneho ubibone, reka ngende none uko zimeze. Yo, madamu we, madamu, madamu uri hehe ko ndwaye mpfuye? Madamu we, oh, yo, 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 karame madamu. Umugabo wanjye agiye gupfa, nimuntabare! Madamu, madamu. Nimuntabare, umugabo yapfuye! Yo. Nimuntabare, nimuntabare! Yo, madamu we. Mugabo. Karame. Ubaye iki? Ayiwe. Ayiwe. Musonga. Nimuntabare! Yo, musonga. Muntabare, muntabare! Musonga we. Mwana wayo koko! Musonga. Mugabo wa Musonga. Ceceka. Munda aranyishe. Nta muntu uri hafi. Munda aranyishe. Nta muntu uri hafi koko. Ayiwe. Mwana wawe. Ayiwe, munda, munda aranyishe. Akira utuzi. Munda. Akira utuzi. Munda. Akira utuzi. Ay, ah. Ayiwe.